ndabasuhuje nshuti bakunzi babaho neza tugeze muri wa mwanya w'ubuzima wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho mu buzima yishimiye kandi bufite intego reka mbashimire mwebwe mwese mufata umwanya mukadutiza amatwi bidutera imbaraga zo gukomeza gushakisha kugira ngo natwe icyo tubarusha tukibagezeho ndagushimira cyane wowe uri Mozambique umukunzi wacu uri muri Mozambique watwoherereje ubutumwa bw'ishimwe adushimira ko yakoresheje umuti wacu agakurikiza inama twamugiriye ubu akaba ameze neza ikibazo yaramaranye imyaka 7 kikaba cyarakemutse n'iby'agaciro gushima niyo mpamvu nanjye igihe cyose maramba shimira niyo mpamvu nanjye nazahwema kubashimira muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima bahaye ikazi ari umukunzi wacu wari watwandikiye atubwira ko akorera kure agakora urugendo rurerure n'amaguru hanyuma akarwara kiboha amaguru akabyimba amatako akabyimba gusubira ku kazi bikagorana uyu munsi rero nkuzaniye umuti umuti uvura kiboha umuti ubyimbura amaguru mu gihe wakoze urugendo rurerure umuti ushobora gukoresha mbere yo kufata urugendo hanyuma ugakora urugendo rurerure uko rwabarungana kose amaguru yawe nagira ikibazo ntugire ikibazo na kimwe nibikugireho ingaruka ariko nkuko mumaze kubimenyera mbere yuko nkubwira umuti ndabanza nkakugira inama ukamenya neza uko uyu muti ukorwa ndetse n'ukukoreshwa ubundi kugenda n'amaguru ni ingenzi n'iby'agaciro kandi hari n'indwara bivura hari n'indwara birinda mu gihe ugenda n'amaguru agenda yihuta ni siporo yongera ubudahangarwa bw'umubiri kugenda intambwe 2700 ku munsi bigabanya ibyago byo gupfa imburagihe iyi siporo itagira ingaruka idatera ibibazo ku mitsi cyangwa ku magufa cyangwa gushyire igitutu mu ngingo nk'uko izindi siporo nko kwiruka zibigenza kugenda n'amaguru wihuta bitera kwikora karemano kuturemangingo twica za virusi zinjira mu mubiri wacu by'umwihariko virusi zinjirira mu kanwa ndetse no mu mazuru ibyiza byo kugenda n'amaguru kandi ntibigarukira kukongerera umubiri wacu ubwirinzi kuko kugenda n'amaguru binafasha ubuzima bwo mu mutwe gukora neza bikanarinda indwara z'umutima diabete birinda umuvuduko w'amaraso bigafasha amaraso gutembera neza kandi bigatera gusinzira neza uko kugenda n'amaguru wihuta kandi bituma ubwonko butekereza neza bikagabanya umujagararo mu bwonko cyangwa stress bibaye byiza mu gihe uri kugenda n'amaguru wagenda uririmba kugenda n'amaguru wihuta uririmba cyangwa uvugiriza bizagufasha kumenya umuvuduko uri kugenderaho kuko niwirukanka cyane ntabwo uzabasha kuririmba cyangwa kuvugiriza bitewe no kuhagira kugenda wihuta nago bivuze kwirukanka nuririmba bizagufasha kumenya urugendo uri kugendaho kandi byoze mu mutwe ugeraho ugiye ubwonko bwirefreshinze umeze neza cyane niba ugiye mu kazi ukava mu rugo urakaranyije n'uwo mwashakanye cyangwa niba hari undi muntu ukubabaje mbere yo kujya ku kazi aho kugira ngo ugere mu kazi ufite umujinya ufite umushiha ushihura bugiye kwakira gerageza uzinduke hanyuma ugende n'amaguru ugende wihuta utera akaririmbo ukunda kumva cyangwa indirimbo haraye muri iyo minsi hanyuma ugende uyiririmba cyangwa ugende uvugiriza uragera mu kazi za stress zagabanyutse uragera mu kazi ubwonko bwirefreshinze bumeze neza bya bindi byose byakubayeho utakiri kubitekereza urumva ko rero kugenda n'amaguru ari by'ingenzi urumva ko rero kugenda n'amaguru ari by'agaciro
mu gihe ufite stress cyangwa mu gihe ari kikubangamiye gerageza ugende n'amaguru ugende uririmba niba ufite n'imodoka yawe gerageza aho kugira ngo ugende n'umujinya n'uburakari wiyahure mu zindi modoka zikugonge cyangwa nawe zigonge cyangwa urenga umuhanda gerageza ugende n'amaguru uyu ni umuti mwiza uzagaruka ejo imodoka uyigendemo umeze neza dore rero umuti uzagufasha kugenda n'amaguru ugakora urugendo rurerure rwose wifuza nugira ikibazo cy'amaguru nugira ikibazo cy'ibirenge yaba wowe ukorera kure yaba wowe ukoze urugendo bigutunguye yaba wowe utangiye gukora siporo utaruzimenyereye mu gihe warutangiye gukora siporo bikakugiraho ingaruka uyu muti wagufasha ubuzima bukagenda neza mu gihe ugiye gukora urugendo uragenda ugasoroma ibibabi bine bya rwiziringa hanyuma ugafata ibibabi bibiri ukabibanza mu nkweto nka kumwe bashyiramo amatapi hanyuma ugafata ibindi bibabi bibiri ukabishyira mu rundi rukweto hanyuma ugashyiramo inkweto ukagenda ibi nubikora uzagenda urugendo rurerure uko rwaba rungana kose nta kibazo ibirenge byawe bizagira nta kibazo amaguru yawe azagira uzagenda ugereye amahoro ugaruka amahoro nta kibazo na kimwe ugize nibucya ukomeza akazi kawe nta kibazo na kimwe ugize naho ku muntu wagenze urugendo rurerure bimutunguye bikamutera ingaruka uragenda ugasoroma ibibabi bya rwiziringa hanyuma ukabishyira mu mazi ugafata ya mazi ukayacanira yamara kubira ukayateruraho ukayareka gahoramo gakeya kugira ngo atagutwika hanyuma ugafata bya bibabi ukagenda ubikandisha aho wumva uri kubabara cyangwa ahabyimbye ukagenda ubikandeshaho kubikora inshuro ebyiri ku munsi birahagije kuko bucya umeze neza amavunane yashize murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima urambifuriza kugira ubuzima bwiza niba nawe ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi cyangwa umuti ushaka ko tuzakugezaho watwandikira kuri email yacu umutinyarwanda@gmail.com naho niba ushaka kwivuza cyangwa kwisuzumisha duhamagare kuri 071-16-93-27 ikindi nakwibutsa kanda kuri subscribe cyangwa sabone kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa sabone gakandeho kugira ngo utazacikwa n'ibyiza turi kugutegurira ubutaha. Murakoze cyane naho ubutaha.